bitunguranye ubutasi bw'ikinyamakuru Russian Independent bwikize hanze amajwi ya Yevgeny Prigozhin bivugwa ko noneho arayanyayo bigendanye n'igihe n'icyabaye uko byakozwe byavuzwe ko Yevgeny Prigozhin yavuganye n'umuyobozi wa Marie Colonel Assimi Goita amajwi yayo akinjira mu butasi bw'iki kinyamakuru binyuze ku ngurane y'amafaranga menshi iki kinyamakuru cyatanze ko rufite amajwi bikavuga ko aya majwi yafashwe mu buryo bw'ibanga rikomeye uyumvire nawe kino kiganiro ubwo Yevgeny Prigozhin yashimiraga cyane Colonel Assimi Goita umukuru wa gisirikare mu nzu bacyuho iyoboye iki gihugu cya Marie Ibama народу, чтобы было понятно, гиацинт Iyo mwakoze nibyo kandi nzi neza ko uko twateguye umugambi bivuye ku gitekerezo cyawe ariko cy'ingenzi n'abavandimwe babyumvise neza ubu icyo bivuze nta kindi nuko imbaraga zihurijwe hamwe muri politiki n'igisirikare ari ibintu bikomeye cyane uyu munsi hari ikibazo cyari gihari cuko imbaraga zitatanye zishobora guteza ibibazo bikomeye ariko kubera ko hari imbaraga zihuriweho kandi n'isi yamaze kubimenya ubu biragoye ko hari igihugu cya ikwasi gishobora guhirahirira kigaba ibitero ku butaka bwa Nigeri cyangwa se ku butaka bwa Mali cyangwa se no ku butaka bw'umuvandimwe wacu Captain Ibrahim Traore impamvu mvuga ibi ndanashimangira ibyari byakozwe nka kope ikomeye cyane muri African Union kugukuraho ndetse no guhagarika ekwase bigenanye n'uko yari yabashyigikiye nawe urabizi ko yashyigikiraga ekwase ku kwataka Niger byari kuba ari ikibazo ku bavandimwe bacu uyu munsi bafite niyami ariko uyu munsi ikintu cy'ingenzi kandi gikomeye ndanashima n'abavandimwe mwese mwari kumwe ibyo mwatangaje mu itangaza amakuru niko kuri ubutasi bwacu nka Wegina ndetse n'uburusiya amakuru yose mfite aranyemeza neza ko Amerika ubufaransa ECOWAS baguye mu kantu gakomeye kubera ko ntabwo bari biteze ko icyo kintu gishoboka uyu munsi akarere kagiye gucungirwa umutekano ku buryo bwose bungana ndetse imitwe y'abajihadiste isohorwe vuba na bwangu nzi neza ko ari icyambu kinini kandi icyambu kigari gusa ikintu cyiza gihari uyu munsi ECOWAS irasenyuka byanze bikunze kubera ko hari n'abandi bavandimwe bamaze kubona ko gukandwa agakanu n'ubufaransa n'ibindi bihugu by'uburengerazuba bitari byo ibyo byose rero niho tugiye gufungira umuryango winjira mu bufatanye turimo bwa politiki na gisirikare kandi kindi muvandimwe reka nkubwire urabona hano Bamako urabona Niami urabona Wagadugu ni bice byose byari bifitiye runini ECOWAS kandi binafitwemo ijambo n'ubufaransa n'abo banyamerika ibi mwakoze icyo bisobanuye nta kindi no gutanga gasopo ku ari wo wese wahirahiriraga kohereza kuri ubu butaka bw'abavandimwe ba Niger abasirikare bo ku Rwanda hari amakuru Wegina twari twamaze gucakira twakurikiraniraga hafi akantu ku kandi k'indege z'intambara ziri kwinjiza mu kirere cya Libya abasirikare basatira amajyepfo ya Libya hakaba mu gice cy'amajyaruguru y'uburengerazuba bw'igihugu cya Niger aho abasirikare b'u Faransa bari kuba bururukira bakinjira mu bikorwa bya gisirikare bisa n'ibifunze by'ibanga ariko ayo makuru yose yari yamenyekanye ni gihe gitoya cyabayeho mu kubereka ko nibitaba ngombwa ko bahagarika ibyo bikorwa indege ziri buhanuzwe mu kirere nta kindi cyari gisigaye nyuma yuko ibyo byose tubikoze nka Wegina dufatanyije na General Chiani ku mategeko yari yatanze mu gice cy'amajyaruguru ku basirikare ba leta bariyo twafatanyije ibyo byose byahise biduha uburenganzira bukomeye bwo gutuza bigendanye n'amasezerano mwari mushyize hanze yemeraga kandi atanga gasopo ko ari wose ushobora guhirahirira gukomeza ibitero ku butaka bwa Niger ikindi aba ntubatuye mu gice cy'amajyepfo y'ubufatanye mwakoze batangiye kwikanga ko bashobora gukupirwa inzira mu kirere mu buryo bwa burundu
kandi ibintu bishobora kubahindukira bibi, dore ko nabo bahinduye Ubufaransa nk'ahantu hari isoko ribatunze. Icyo nico ni ikibazo gikomeye. Nzi neza ko uyu munsi hari amayira bashaka gufunga ibyambu kugira ngo hatagira ibicuruzwa byambuka bivuye ku nyanja, ariko ibyo byose biraza gusubira ku murongo nyuma yo kubona ko nabo ibintu bishobora kubakomerera. Nzi neza ko biraza kugenda gutyo muvandimwe. Aya ni amagambo akarishye ya Yevgeny Prigozhin byavuzwe ko yabwiraga Colonel Assimi Goita. Gusa iki kinyamakuru cyavuze ko iby'ingenzi kandi bikomeye bitashyizwe hanze, gusa ayo magambo nayashimangira ubufatanye bukomeye bw'Uburusiya bwa Perezida Vladimir Putin wegi na PMC n'ibihugu byakoze inyabutatu bikomeye Burkina Faso, Mar na Nigeria. Gusa twababwira ko General Abdurahman Chen yari yaciye amarenga ku kuvuga ko umugabo wifite ufite ubushobozi natere. Ati guceceka kwacu mu butegetsi bushya muri Nigeria gufite inyungu rubanda kurenza uko abandi bose bagamije kuzana ibikoresho byabo. Tuzakomeza guharanira inyungu z'abaturage ba Nigeria, abaturage ba Mali na Burkina Faso nk'abantu dufatikanyije mu nyungu rusange z'abaturage bacu. Ni byinshi turakomeza kurambura kuri ingingo rutura, imwe mu ngingo ziremereye ku mutekano politiki na diplomasi mu rwego mpuzamahanga. Asandene sana. Isosi iri gutegurwa na Leta Zunze Ubumwe za Amerika imaze kugwa minshishe bigendanye n'ubwatamagana bw'igisirikare cy'Uburusiya cya Perezida Vladimir Putin bwatangiye imyitozo isa n'iya nyuma ku kwataka ibikorwa bya gisirikare by'Abarusiya biri mu nyanja zitandukanye mu isi. Ariko kandi turaza no kugaruka ku marira ari kurirwa n'umutegetsi mukuru wa Ukraine Volodymyr Zelensky kubwo gukomeza gutakaza ibihumbi n'ibihumbi by'abasirikare ku mirongo y'imbere ku rugamba. Ariko kandi ku mugabane Afrika turaza kwerekeza iniya mu murwa mukuru wa Niger, aho umunyamabanga wa leta muri ministeri y'ubuzima yamaze kuvuga ko ikibazo cy'imiti cyamaze kuboneka bigenanye n'ibihano byashyizweho na Ekwase bituma ku cyambu cya Bene ahanyuzwaga imiti bitagishoboka. Ese koko biraza kugenda gute? Gusa hari ibyavuzwe n'abari muri guverinoma y'Uburusiya kuri iyi ngingo. Byose turabigarukaho kuri izi page zikomeye ku mutekano politiki na diplomasi mu rwego mpuzamahanga. Amashusho yashyizwe kuri Telegram rubuga rwa ministeri y'ingabo y'Uburusiya agaragaza neza ubwato bw'Abarusiya amagana buri mu myitozo ikomeye cyane mu nyanja y'amajyaruguru y'Uburusiya, aho biri kuvugwa ko ubu bwato amagana buri kwitegurira ibindi bikorwa biremereye kuko ataka ibikorwa bya Leta Zunze Ubumwe za Amerika biri mu nyanja, aho bikomeza gusa n'ibikomeza ubushotoranyi ku Burusiya bwa Perezida Vladimir Putin. Amakuru y'ingenzi yashyizwe ku Karubanda n'umwe mu bari hafi muri ministeri y'ingabo y'Uburusiya, nuko umuro gutukura Leta Zunze Ubumwe za Amerika iri gusatira kurenga kandi ko bizaba bibi cyane. Ati nta bindi biganiro bigamije guhosha umwuka mu buri kuremwa na Leta Zunze Ubumwe za Amerika bizabaho hazahita hajyaho ibikorwa byo gutanga ibihano ku nkozi z'ibibi z'uburengerazuba bw'isi. Gusa umunyamakuru w'ikinyamakuru Belarus Partiza Russia Gazeta bavuganye n'uyu ukomeye muri ministeri y'ingabo y'Uburusiya yababwiye ko icy'ingenzi cyamaze gukorwa ari ugutanga gasopo ku butegetsi bwa Washington, ariko ko Washington yabyimye amatwi yo ahubwo igakomeza ubushotoranyi bwo gutanga intwaro z'umusada, kandi izo ntwaro zikaba zikomeje kuraswa ku butaka bw'Uburusiya.